Tubahaye ikaze hano kuri African Diristomene. Tugiye kuba tubagezaho bimwe by'ingenzi byabaye mu gace ka kane ka Tour du Rwanda. Aho rero bimwe wamenya byaranze aka gace, ni agace nako kari karimo guhatana gukomeye, ariko nanone kuraza Umufaransa Joris Delbove yegukanye agace muri Tour du Rwanda 2025. Rero nizere ko niba uri kureba ibiganiro byacu ndetse n'amakuru dushyira kuri African Domaine, wamaze gukora subscribe kugira ngo ujye kuwa mbere mu kubona ibiganiro byacu. Tubabwira ko rero mu gace ka kane ka Tour du Rwanda kakinirwaga bava Rubavu berekeza mu karere ka Karongi, France Polisi Delbove, nk'uko twari twabigarutseho hejuru, niwe wegukanye aka gace. Ku ntera ireshya n'ibirometero 95.1, abakinnyi 68 bahagurutse mu mujyi wa Rubavu berekeza mu karere ka Karongi ahasorejwe agace ka kane ka Tour du Rwanda. Ni isiganwa ryatangiye abakinnyi Uwiduhaye Mike wa Team Rwanda na Nzafashwa nayo Jean Claude wa CMC bayoboye isiganwa. Nyuma yabo bari bakurikiwe n'abakinnyi bane: Nsengiyumva Shemu wa Javani Ubateke ndetse na Rotor wa Mani ndetse na Munyaneza Didier wa Rwanda na Mates wa Fedicide. Bidatinze bane baje guhita bafata babiri b'imbere bafatanya gukora isiganwa. Hanyuma rero bari barimo bagenda, barimo bahatana, haze kubonekamo uwa mbere. Abayoboye isiganwa kuva bazamuka ku nda, bazamuka ishyamba rya Gishwati ndetse na Kongo Nili muri Rutsiro, gusa baza gushyirwa mu birometero 20 bya nyuma, aho rwose bigaragara ko aha hantu rwose bagiye bari bari inyuma yabo babasatira. Abakinnyi batandatu bayoboye isiganwa ari bo Uwiduhaye Rwanda ndetse na Nzafashwa nayo wa Rwanda ndetse Rwanda CMC ndetse na Nsengiyumva wa Java Innovatec ndetse na Roto wa Uganda Team Amani ndetse na Munyaneza wo mu Rwanda ndetse na Matthew wa Africa Decide batangiye gucikamo ibice. Munyaneza Didier abanza gusigara, hanyuma Munyaneza Didier wo mu Rwanda atangiye gusigara, Uwiduhaye Mike yagerageje kuyobora isiganwa, ariko nyuma we na bagenzi be igikundi cyarimo Fabien Dubi wari wambaye maillot jaune kiza kubafata, binjira aho isiganwa ryasorejwe. Umufaransa Joris Delbove yaje gushyiramo intera asohoka mu gikundi, aza guhita yegukana aka gace ndetse ahita anambara maillot jaune. Ubwo uyu munsi biba birangiye gutyo. Umunyarwanda wahageze mbere y'abandi ni Manizabayo Eric wahageze ari uwa karindwi, naho ku rutonde rusanzwe kugeza ubu Umunyarwanda uza imbere ni Masengesho Vainqueur uri ku mwanya wa 9, mu gihe Manizabayo Eric Claudio ari uwa 11. Ibyo rero nibyo by'ingenzi wamenya kuri iri rushanwa ryaba ryabaye ku gace ka kane k'uyu munsi. Reka ukomeze ukore subscribe ndetse ukore na share na like ku biganiro byinshi bitugenda tukugezaho, kugira ngo n'agace k'ejo nako tuzakugezaho bimwe by'ingenzi wagombye kuba wamenya kuri uyu mukino wa Tour du Rwanda. Reka dusubire mu biganiro byacu kandi mukomeza kureba ibiganiro twagiye dushyira hano kuri African Biz Domain, yaba n'amakuru agenda avugwa hirya no hino ku isi. Kandi turizera ko aho muri hose mukomeje kugubwa neza, mukomeze kugira ibihe byiza. Ye nari Dieudonné.